ariko mu gihe twateguraga iki gikorwa remezo twaravuze ngo ni gute nyuma y'amagare hazaba hameze hakoreshwa neza, hakaba ahantu hagendwa abaturage, ababyeyi, abana bakajya bahaza. Tuza kubona igitekerezo cyo gukora fontaine. Iyi fontaine rero ni igikorwa remezo kiri muri byinshi tugiye gutangira gukora mu mujyi, aho abantu bashobora guhurira bakinjoyinga ariko bakajya n'ahantu nyaburanga. Buriya umujyi ugira icyo bita esplanade cyangwa se square, ahantu abantu bahurira bakakorera ibitaramo, bakagira uburyo b'injoyinga, ariko hari n'ibikorwa remezo bitatse umujyi. Murabona aya mazi azamuka akurikije umuziki uri gukinwa, ni ibintu byiza cyane. Hari n'ibindi bikorwa remezo rero tugenda twubaka kuri za roundabouts, ahantu hahurira abantu benshi, ndetse n'ibikorwa remezo bya siporo, ku buryo byose bituma umujyi wacu ushobora kuba mwiza. Mu by'ukuri mu myaka yatambutse twagiye tubona ko minsi mikuru isoza umwaka usanga abatuye mu mujyi wa Kigali bibaza twajya he, twakora iki, abafite ibintu bitandukanye bakunda bakibaza ngo se twakora iki muri iyi minsi, ndetse bamwe bakajya hanze y'umujyi bakajya gushakayo ibintu bakora. Turavuga ngo reka dufatanye n'abantu n'ababimenyereye, dushaka uburyo twagira iyi minsi yose y'ikiruhuko abatuye umujyi wa Kigali bakagira ahantu bajya bakidagadura, bakajya n'imiryango, abana, ababyeyi, abakuru, abato, bakabasha kubona uburyo binjoyinga muri iyi minsi mikuru. Niyo mpamvu rero twashyize iyi gahunda y'iminsi 10. Uyu munsi tukatwarire kuri film. Ni ibintu bitamenyereye kubona abantu barebera film ahantu ureba inyenyeri mu kirere. Hakazakurikira ibitaramo by'umuziki, hazaba ibitaramo by'umuco, hazabamo kureba umupira, shampiyona mu Bwongereza, ibintu byose abantu bakunda. Twagerageje kureba ibyo abatuye umujyi wa Kigali bakunda kwitabira, ku buryo buri muntu wese yakwibonamo. Ni gahunda yo twifuza ko abantu bazitabira, kandi tukaba ari ibintu tuzakomeza gukora kugira ngo abatuye umujyi wa Kigali bagire umujyi koko uri vibrant. Uri urebeye mu kirere harimo ishusho ifite ibirango bigiye bihuye n'igihugu cyacu, haryo twakuye mu ibendera ry'igihugu, hari ibikoresho mubona hano biva mu Rwanda, ikozwe n'ibikoresho biva mu Rwanda, ifite ishusho mu by'ukuri igaragaza ukwigira ndetse na resilience y'Abanyarwanda. Icyambere twakwifuriza abanyamujyi cy'umujyi wa Kigali Noheli nziza n'umwaka mushya muhire, tuzabubere mwiza cyane. So icyambere ni ukwibutsa abantu gahunda zisanzwe zihari. Ya mbere ni ukurinda ubuzima dukoresha tunywe less, abantu bakageza kwibuka ko kunywa ibiyobyabwenge n'inzoga cyane bidafite akamaro, ko ahubwo abantu barinda umubiri wabo, kuko nyuma y'uyu mwaka tugomba gukomeza tugakora tukiteza imbere. Icya kabiri ni gahunda tugereye amahoro, abantu mu muhanda abagenda bakagendana neza tukarindana. Hanyuma icya gatatu ni ukwirinda urusaku, icyo twita noise pollution, kuko hari aho usanga abantu bidagadura bakarengera, bakaba babangamira bagenzi babo, baba basenga, baba bari mu rugo, abinjoyinga mu buryo butandukanye. Abo bantu bose turabibutsa ko tugomba kubikora mu buryo butabangamira abandi. Ariko kwishima rero bigomba kubaho, kuko uyu mwaka wa 2025 turangije hari byinshi byagezweho.